abajene bafite izi video bari gushaka ahantu hatazwi cyane bazicisha akaba ariho zizasohokera ngwina ajya kuvuga ko ari umugabo we mbese uyu ni umugabo wawe kitamaje ineza waba waragiriwe na Murungi Sabe yose ntikuruho ibi byakora Murungi Sabe umuntu winjiza ibihumbi 15 bya buri kwezi ikwinjiza ibihumbi 15 ni miliyoni 15 zirenga z'amanyarwanda yego ugatungamwe umugore umwe n'abana ngo babiri ashinjwa gusenya urugo rw'abandi rw'uriya mugabo wa ngwino ndebe yanagaragaranye na ngwino ndebe incuro imwe byeshaje ukuntu bitaba ari Sabe niba ari ugaragara muri video impamvu ni iyi niba twatangiye kubona abantu baza baje kuvuganya Sabe Sabe yari umuntu mwiza cyane ye yari abantu yafashije bajya hanze yari abantu yafashije baravurwa bari abana bose bagiye bahindurira ingingo n'ibindi nk'ibyo byose hari umuntu ushobora kwirengagiza ibintu ibyo ari byo byose biri kuvuga kuri Murungi Sabe akinjira muri Google agakoreza bwa buhanga bwose muze abantu abahite ku bintu bya Google bazi bakaba bakora biriya bintu Sabe rero nta mahitamo afite yo kuba yahunga biriya bintu kabone n'ibikorwa n'undi muntu utari Murungi Sabe video iyo ari yo yose yavuze kuri Sabe ibibazo iri buteze cyane yari yose yaciyeho urabikora wese niyataba Sabe biribuze kugoreka ku mutwe wa Sabe Sabe rero kano kanya wimariye igihe wamaze kubona ubukana bwo kwitwa umuntu mubi wamaze kubona ubukana bwo gukora ikintu kibi abantu bari bakuze ibintu byiza gusa ariyo image woberetse afite task ikomeye Sabe wagiye guhangana n'urugamba rwo kongera kugerageza naye ngiye kuvuga ngo kugarura isura twari tumuziho cyangwa rubanda mwarimo muziho kongiye buri hari ni abanyamakuru turatuziranye ari tujye tuvugishwa kuko byose ntibiza kuri kamera wenda ngiye hari ibyo nabonye ntibyantungura singiye kubabeshya ariko bimwe muri byo mbabare nayo byuza mu gikari ngo tubwire ngo nta wundi gika kuvuga ibyo bintu ariko icyo nzi cy'abanyamakuru tuziranyeho off camera dukora ibintu bitandukanye hari abo muziko batanywa amayoga off camera basinda hari abo muziko batatereta abakobwa off camera batangira kubakora kora ntawe ndavuga izina twishanda bazisha tugende gake hano rero are unyemerere tugende gake Murungi Sabe rero kuri billboard twari tumuzi nka Inosa video byarangiye zimuraburisha ubu agiye guhangana n'ingamba ebyiri agiye kurwana na video yagaragayemo zatangiye gutera ibibazo ku macano zagaragayeho bishobora gukorwa nawe cyangwa n'undi muntu waje kubera mufana n'urukundo cyangwa nibyo hari umujene twavuganye mu gitondo rambira ngo ngiye we Sabe yaguriye ibintu byiza kano kanya niyo namusanga yicaye hejuru y'ijosi ry'umuntu sinamuvuga nabi ati kubera ibyo yankoreye byagize bite byagize ingaruka nziza ku buzima bwanjye wabyumvise uwo muntu uko ari na nanjye banyandikiye bampamagwa amajwi yayo kuko sinayakumvishije nayumvise y'umuntu ugira uti yago ni umuntu utandukanye ibyo mwamuvugaho byose nge niyo nasanga muvuga ngo afite icyo mumaze kwica umuntu sinabyemera kubera iki yamukoreye ikintu cyiza ndagira ngo mumvishe ariko se ubundi waretse nkumvisha abana abadukurikiye amajwi y'uwo muntu wayo yadukinire nibikunda ntabwo ari voice kandebe niba oh ntabwo yamaye voice y'umuntu ariko ndabereka chat ndayisa ni ukuvuga ngo bivuze iki hano hari abantu eh ngewe bino bintu tuvuga ntabwo ari bujajwa cyangwa ibintu by'amaranga mutima reka ndebe oh ntabwo ari voice ngitwacase ndabasomira chat ariko aho ya reka mbanze numvisha abantu banze umvishe uwo ni umu beginner nuwo kwa yako none ngira kanze mbumvishe uwo kwa Sabe umwira ngo niyo nasanga afatiye icyuma ku ijosi ry'umuntu ngiye ntabwo naza mu kuvuga ngo yakoze ikintu ubwo nabwo si ubupfura buretse ubundi bashimira mwiriro ruga nabyo turabizaho kinewe maje nkwereka ikintu gikomeye ubuse nuzo se umugabo cita cita ntatunze umugore n'umwana ko tahira irase ngo avuge ngo biriya bintu Sabe yakoze ni ubugwari ariko sha ariko wabonye nawe uburyo yagerageje guhuza cyuma na Karara Cita yagerageje guhuza cyuma na Karara ngo barahwanye none se ibyo urumva ni ugushaka kumvikanisha iki ni ugutaba umuntu ni ugupenaliza ni ugutanishinga izina ryande ya Karara kubera iki yihorere ku nshuti ye yamugize uware reka twiyumvishije ibi umvise mu mazina yange basomera ino chat ndayifite hano murayibona umva twagiye ikintu navuga kuri guy is amazing guy yatangaje ko abantu nyine batamuzi nanjye simuzi cyane bihagije ya ariko bike muzo cyangwa yatwaganiriye muke atandukanye no abatuka cyangwa no abasebya hanze kabisa ya kuzi ndibuka ko twakoze poem yitwa Dear God nge n'umuntu type twakorana ngo then arayikuye
trend arayikunda aradutumira kuri yabo TV shoot nta muntu tuzi ntaki like turabantu baraho bafake so and then turicaranye kuri kamera za TV show dukora ikiganiro kirangira mu kurangira tubona afashe phone yadusabye namba kuri momo ashyiraho amafaranga tayimakiye then ingengo ya fanta turekeraho aya na amajwi yane aho ni yumuki umubig energy uvuga ibyo wakorewe na Yago for no for real ndaza kubyita ko nta kindi we yago yarabagamije kubyigira bagaheba ikiganiro ryanje ni mu mwaga fanta ntiyari abazi nkuko bivuze uyu mujene ngewe ni umuntu niboneye nzi ko akora utuntu tw'umuziki n'umupetu urinda kure cyane utagira ngo ni gifi kinini namubwiye ese waje tugakora ikiganiro sha nuri umu big energy oru umu sabrina ni chatting inda ifita umu sabrina basobanura abantu umu sabi aba bo kwa sabe babisa sabrina ni ibintu byo ibise noneho Dr. Murangira arabigira ibyo abasabrina murangira bine zanjye bivemo ntabwo abyore ntabwo yariva uretse ngo kuno yancubije yambwiye ngo njyewe ndi umu sabi bro he done so much to me ahubwo ninza kagire tuzana rivugaho wumvise ninza kegeri tuzana rivugaho sabe ibyo yamuregiye ntacyo narenza yakoze bikize ngo yakoze byiza byinshi kuri we hari n'ibindi bicyati yambwiye ibyo byagiye amuha n'ibiki n'ibiki hari imenya ni privacy y'umuntu tukaba dutangiye kongera kwinjira mu buzima bw'abantu cyane ariko yambwiye ko amukuriye byinshi ku buryo atemerewe kumuvuga nawe ari byo turi gusangamo bacita abitwa mama Sharirene abitwa uriya muntu niba rezira umutipe w'amafiyeri umugabo w'amafiyeri ngo wambaye inkweto y'inariyani abcd twajya kuba ari kuvuga kuri yago tugasangamo nk'ubu hari abantu benshi ubundi bagiye bazima batakigaragara kuri kamera ariko bo hari ukuntu umuntu agukoreye ibintu ukaba utemerewe kumuvuga nawe bitewe na bwa buzima bwacu kuri iyi si ariko reba nkacyo itari kwanda ari kuvuga ko sabi yagize nabi reba iyo video nawe yaramutije kamera oya iyo video wagerageje ntimukarenganye abantu cita hano naravuze ati cita yaje muri iyi mihanda nta kamera agira none se interviews ze zamuza mwiza ngo twazimenye he mujye musigaho nimukarenganye abantu rero buriya baravuga ngo kimwe mu bintu bigorana akenshi hari n'imyanzuro nyine n'intwari zijya zinanirwa gufata ugasanga ziragamburujwe twumvise ibice bibiri nuko nawe Red Blue Jay tutamuvuga nabi niho wakuriye ariko nanjye ukabonayemo ariko yatani bo mu minsi yashize wumvise abantu bamupirikanye n'ibiki n'ibiki ariko njyewe byari na mahire nta bibazo byari byinshi byahereye so nuko umuntu nyine amize cita mwimurenganya abinkoma amashyi dukome natwe ntago biriya ntago rukuma inkoma amashyi hariya ni bya bindi twita kuba ndabibyita ngo kimukinyira ni mfura n'ubupfura cita icyo buretse tugende gake biriya ni ukubera ubupfura murungi sabe we yamenye nyina murungi sabe ino kese murungi arimwo atarayigwamo niba umuntu we rero atunguwe reka twemere wa mugani wa kinyarwanda uvuga ngo aha mugabo uguye undarenza aho twatse kitari kurenza aho twatse muragira ngo abikigwarireza bwa ngo yamfashaga ntazi ko ari igisuma yamfashaga ntazi aho umugabo aguye kitari kurenza aho twatse ese kita turamubona ko ari umuntu mwiza ashaka kuvuga ngo ngiye wese ntanzi ko ari igisambo kuriya sinarinzi ko asenye ngo niyo sura mushaka kubona mu kita ibyo ntibyashoboka tunareke na kita n'undi muntu wari ariko nawe ariko azavugire sabe atavuze ngo karara na cyuma ni bamwe aho ngaho ho urakoze kuko ngiye ndi kuvuga ibi bintu nko mu rusko n'ingasire cita magic ineza waba waragiriwe na murungi sabe yose ntikuroho ibi byakora reka kumuvuganira cyangwa kubitagatifuza ubibona nawe wicecekire nawe urakurasa kutavuze ariko kuza ufata abantu bagerageje kugaragaza negativity z'umuntu zica societe cyangwa zangiza societe in one way or another wikigira imfura kuri icyo kintu cita magic cita n'inshuti wanjye itari yakure duhura tukiganira biraho ngakikomereza nanjye nkikomereza ariko iyo byageze muri ibintu by'urugamba abagabo nibo barurwana kuko harabanze kuvuga ngo atazahe saba atazambona cita atazambona twazahura ariko society yacu turimo turayitubura no kuyifungira icyo se cyo nashaka kubabwira rero nakomeje kureba ibintu biri gukorwa ndeba ukuntu abahari wabonye ko havutse abitwa ba Sabrina abasabe nyine nabonye baje bameze nk'abaje guhangana na Big Energy kuko ryagaragaye nk'itsinda ry'abafana kandi bakomeye uko muri kuvuga kose njyewe it's okay ntacyo ngiye ibintu wayo nari kimubangamiye njye ntaho mbarizwa nta naho nabarizwa
ariko ubu ninde wanamika sha mwana wanje wanamika ngahe bikagenda bite fata ino platform yanje sabe nakora ibintu byiza urabona nje nkavuga nti hano ni sawa yago nakora ibintu byiza hano ni sawa nakora ibintu bivuga ati yago ntago cyari igihugu ubu se nabandi kuvugirana ngaho propose ubwira abana ati ruga umeze nk'uvugira big energy yes we uziko no ku karere wahatera yiwe nkuvumbuye nabwiye aba big energy from beginning of this saga mufane yago mukunde yago munamwereke ko mwamugwa inyuma ariko mwibuka ibintu bibiri mu mugira inama yirinde gukora ibigize icyaha icyakabiri ni mwishuka ubwo rukundo mu mwereka agiye imageragire kubwo icyaha yaba yakoze muri mwebwe mwese ngahita muri gitananu mwabakeye kuko ngewe ni nk'inama ariko benshi bumvise ko mfite IQ nyine yari uburyo ifite uretse banze nyumve mbwira bo kuri Sabe Sabe ni umuntu wakoze ibintu byiza byinshi ariko yihishe mu yindi image tutari tumuzi iyo image ni yingiyi hari n'abantu batangiye kuvuga ngo Sabe yariye neza yariye umureti awurira ku rugero rurara hanze runyagirwa rwanduye Sabe ngo yariye neza ni umwe mu bagabo bakomeye mu isesengura makuru hano mu Rwanda ni munagira ndamuvuga yariye neza bamwita uyu mugabo bamwita Karegeya ni se ndatinya kumvugira yaje aravuga ati Karegeya yavuze ati kandi nange ibintu Karegeya yavuze si ukumufana no kuza gusubiramo ibyo yavuze I'm angry with him kuba murungi Sabe yagaragara n'umugore w'ikizungirizi nkangwe ino ndebe buri mugabo wese ndabizi umugabo uvuga ko mbeshya za antera amabuye buri mugabo wese yifuza umugore mwiza ugaragara neza noneho bigeze n'ibi bintu muri gushinja Sabe bya sexual guhurira mu buriri guhuza imibiri n'ibindi nk'ibyo byose nta mugabo n'uyu n'umwe iryo fiye rutari pfira ariho rero bwana Karegeya yagize ati ibi byose muri kuvuga biramutse ari byo cyangwa atari nabyo mukuri kwa nyako niba mubishinja bikaba ari ukuri Sabe yaba yaraririye umureti cyangwa yaba yarariye neza ariko akarira kumbehe imbi akarira n'ahantu wabi aho we yagarutse ngo muri geto ngo mu gipangu ngo cyabagamo ngo amageto imwe biratatatanu murungi Sabe umuntu winjiza ibihumbi 15 bya buri kwezi yanagarutse ku kantu kagira gato ariko ntimukajye murenganya abantu byaba ari injustice ati kwinjiza ibihumbi 15 ni miliyoni 15 zirenga z'amanyarwanda yego ugatungamwe umugore umwe n'abana ngo babiri ati yo yaba ari injustice Karegeya umuvane ni nkaho yavugaga ngo kugira amafaranga angana gutyo bikwemereye kurongora umugore urenze umwe maze kubona ko ubukene buhishe ingeso zanyu sha yego ubukene buhishe ingeso zanyu yego rugamba wicaye aha ntuza aho gupogo niba ari kubyina people niba ari kuceza hano ntuza hano inyabugogo niba ari kureba igisopo none se piripiri niba ari guceza sha uzi inkoko yo mukabari zisa ukuntu ibiryoshye akotsi kari kuzamuka akayaga ki kigari kari kugucaho nimukajye mubeshya ni muri beza aho ngaho uri gutanga updates ni muri beza ni mukabeshye iki gisaza ngo ni Karegeya we kigira ubwenge nare byo bati Sabe ibyo utwo tugamba muri kwivugisha uriya mugore ninde mugabo ufite amafaranga utamurarikira umugore ushinguye ureshya kuri iyi mwe mugiye kwigenza gake buretse tugendane iki tugendane murungi Sabe wagaragaye muri ya video wasimbuka kirya gipanga nko bivugwa mu ma video abahungu baracyabitse noneho ngo nizo hirya utari nuriye zirabitswe zino video uretse ko ribu cyima ribu cyakora dufite inzego mu Rwanda zihana zidahutiyeho ariko zigahana bakabanza bakakwigisha ati nyamara ingaruka ziraza hari ama video menshi ngo abitswe ntihagire uza kumbaza ngo ari kereka niba muyashaka ariko ngo arahari ariko kuba atari hanze icyo gihe turabifata nkaho wenda atari hanze mushiki wacu karara se buriya yasubira video ye ambere barikuyeho yaba ari umusazi cyane ubahita wayirigisana uya gashe yari ngabana gato no kaye yaba ije perezida rya mufatasa mwarasaza ibyo ntibishoboka icyo nashaka kubereka rero turi ku bice bibiri ngiye narindi kukubwira ndashaka kuri vuga ku kintu kivuga ngo murungi Sabe ku mafaranga yawe menshi ufite ku buhanga bwawe bwinshi ufite n'abajyanama bakubwira ngo icecekere ni ukuri kw'imana ikintu bita society kiruta ibintu byose kuri isi wagira amafaranga agura ibintu byinshi ariko ntagura byose buriya hari aho bigera n'amafaranga ntabashe kugura icyubahiro bikarangira ngeze aho ngaho ushaka kuvuga iki ko ntayo ufite ayishuwa ubuse Sabe arishimye kwiriki yegamenyereye showbiz
ariko ayumbira ngo sabamenyere jo busy bisibira wewe bikubayeho wahaga nge nuko nubukene bwa kubitiramo nandasara hubu nge jora no wewe ntacyo home nge nshora gutora amashashi umujene cyakora nanje mu muri analyse zanje cy'sabahomba ahombye abatumirwa kuko nkanje niba wenda n'urugero mfite umugore yego akambwira ati ngiye kwisimbisheri gukora ikiganiro abade ngezaho n'ubyo wa mwohere ubu akoreza umugore wawe kuri simba risaba ugiye kumuhosti tujye tubimfura tube ni tuvugishe no kuri ibyo mwirakaje ngo ariko sabe muramuvuga murabihinduraho iki ubu ufite umugore wamwohereza kuri simba uzikore sabu cyakora nkuba ari tejara it's okay bagenda bakintatea ninga bakavuga ibintu byabo by'abagore nyine na ya magambo n'icyagashye ariko sarisa bugenda kamubuze ngo none ijoro ryo bukwesha akakubaza ijoro ryo bukwe akakubaza iyo meta aho wayiguriye n'ukuntu eh akakubaza iyo meta akakubwira ukuntu umugabo iyo meta yakuguriye iciriritse nka kure kukajyayo nge mfite umukobwa nateretse reka mbahese nateretse twakunenkira nkiranye secondaire n'ukuri kwimara ijoro ndavuga ati ibintu reka nange noneho nangire nivemo ariko nange ariko ntiyabikora yavuye mu gihugu cyo ariko muvuzi bahita babimenya aho kuma ikiganiro yarazi ko ndumunyamakuru ufite urubuga ikiganiro gitanga kwa sapi abizi bahita bamenya ubwiwe twariganira narambwira ati ruga ntundenganye ati nange nawe uri nje ati uje ushaka kuvuga ibibazo byawe ushaka n'abagufasha n'abakumva n'ibiki n'ibiki umukobwa rwose ubu ngubu she's on another level reka ibyo tubireke nashaka kukumvisha ngo nyaguteye w'inyuma none uwo n'umujinya oya waranzwe kubera ubukene oya twari twatandukanye ino story muyumve neza nimuze kuyivanga ndabize umwatangira kuyototera twari twaratandukanye ajya mu byagira mu myaka nk'ine mwatandukanye kubera ubukene mu myaka oya nese murabinziza ariko ngiye gukira mwitonde mwabagore mwe ngiye gukira mwitonde mwabagore mwe cyangwa mwabakobwa oya abagore abakobwa se ni ikintu so bwana sa ari ikintu nakubwiraga gikomeye twakomeje kureba ibiri kuba muri buri nguni ibyo bice bibiri twari dutangije kwari kugira ngo abantu bumve uburyo abantu bakibayazinga umuntu akabaho ahengamiye kuri runaka akirengagiza n'ikintu kitari cyiza ariko muri sosiyete ese rwa yego utambeye Elizabeth Clara Chita Yago uryamye kuri inde nimbabwire kuri kwanjye ko ndi umugabo urakwemera urakwemera wansubiza oya njewe njewe nsubiza n'inkubwira kuri kwanjye urakwemera kuya ntuvuge ngo ndi umunyamakuru ngo umunyamakuru ngagomba kuba netre ngo nta ruhara agomba guhanga guhengamiraho kubogamiraho ndendwa uri bungore kunyumva nicyo mbonye n'inkubwire nk'umugabo utagira uwo nsaba umunyu nta n'umuntu njye nguza amafaranga umuntu nagujije ajye muri comment ngo wigeze kunguza nta n'uvomera utuzi muri abo bose yego ningusubiza nk'umugabo urabyemera ndumva utari bunsubize neza ariko ntacyo reka ngusubize bumvishe ikibazo yego neza cyane kugira ngo ngusubize reka mbanze nsasira ikibazo igisubizo Karara namaze kubona ko hari abamushyira mu majwi ko yasenya ingo z'abandi yago dufite amajwi uretse nimukita abantu abatubuzi urabona uriya wamugiranya na Karara none uramuhora ikintu uri kumuhora appearance ye ko ari umwicira ibintu uramuhora umutubuzi uti kandi ari kuvuga uburyo urugo rwe rwasenyutse n'imitungo y'ikaribwa n'umugabo we avuga yuko ngo yari n'umusirikare nawe akisanga agiye muri demobe mu buryo atateganyaga ava muri ayo aha na tumureke tutamusesengura tumureke ntanubwo twamuramuvuga iyo kese reka tuyisimbe ariko tujureka rukavanga mani ibyo ariko se naha rero muri kwicira ibintu ushaka mukanga gutega abantu amatwi bababaye bafite na reality iyo ni kese ya mbere reka nikomereze umukobwa twikundanira arampamagaye reka mbe muretse urugira urukundo se ngiye ndakunda mwana ngiye ndakunda ntanini nkamita be ndi mu kiganiro arawe kandi nkwitabiyemo uzabikati ninde se uzanye mwereke se ukuntu yanditseho mbikati ryo yaduye nimero nimbahe nimero mwabatindi tumubaze niba mukundana ariko sha reka mwere oya reka mwere ukuntu yitwa do you see she's a called the gift arawe bishobora kuzahomo ni ubihomotse se ninge wa mbere bya bihomotse listen ntabwo ndabakira listen this nge narindi gusasira igisubizo cyanjye Karara twamwangiye twatangiye kumwe muri kese zo gusezingo yasenye turakomeje yagudufite amajwi ye mu bihe byashize ari gutumiza abakobwa barenze umwe
sukuzura kabose turakomeje murungi sabe niwe wundi tutari tuzi twamubonye simbuka igipango ejo wundi turakomeje niwe rombuye cita cita hari amakuru ari kuvuga yuko hoteli murungi sabi yahuriyemo na ngwino ndebe ikamara ari cita ngo yaravuye muri Kenya ariwe ngo warangiye icyumba ngwino ndebe agomba kurukira mikamara mu mizo ya mbere ngo ajya guhura na sabe niko bivugwa arababivuze barahari nibiganiro bere cyari ribu n'impamagara ngo nzabwira ati dore nuko nagira ngo mbahurize ibintu mpumvisha uburyo ki bano bantu bose atari beza atari nababye kuko ibintu bakoze nibyo twirirwamo turabikora ariko wibuka ikibazo cyanjye ndakibuka n'icyo ngezeho n'icyo ngezeho sinkubwiye yago nkakubwira Karara nkakubwira Sabe nacita sibane bose tubabonye mutuntu dushobora kuba twabatubi ubwo rero hari nibindi byiza byinshi mubaziho namwe turatuntu two mu gikari n'utwo mu mutaze ariko bakoze numba ze rero ngo mpingamiye he uryamye he uryamye he muri aba bantu bose ukuremo ubushuti mufitanye uri inshuti nancita cita z'uri inshuti ye ariko tuza mbomera listen this ankoze reka ngusubize abantu kuri kamera reka ngusubize neza na uri mu byago ndajya kwihakana aba ni abagabo bakoze ibikorwa by'ingira kamaro bakora nibindi societe tabatekereza ko bakora bitabakwiho ko ari abantu aba bantu bose na numwe naza ngo nicare kubitugu nkomeze mbungane nawe habe n'uyu numwe ngiye kuzankubaza ibazo bikakaye rugana ntacyo bintwaye ndu mugabo kwisubiza yego yaba yago ngiye kujya nkubaza ibazo bikakaye ntakibazo ntakibazo mbwira ahantu ryamye kuri yago cita na sabe ntanahamwe kwa Karara ntanahamwe ndanenga ko barabagiye batwereka ko ari beza gusa tukaba twatangiye kubona ububi bwabo ariko ntago buretse ariko ntago mbanenze ngo mbandimburireho umusozi kuko nange ibyo bakora imwe muri byo nabikora note byose ariko nabikora hari byo naretse ngezaho wowe uko mbibona none nshuti yanjye ntitumaranye igihe yego ntidukorane ibiganiro uryamye kuri yago na Karara wowe impamvu ibiye ndyamye kuri abo bantu mbwira ibibi bya yago wigeze uvuga ibibi bya yago dutangira baranampirikanye baranyirukankanye ngo ndi gushaka gusimbura yago no gusebya izina rye cya gihe twumva amajwi ye ari gutumiza abakobwa batatu avuga ati nahane wowe naraguhaza utangiye ushaka abakobwa umwe babiri batatu ibintu bya sirisambu byaratrendinze cyane noneho ikindi rero impamvu iyo ni impamvu nakubwiraga ya mbere kuryamye kuri yago indi mpamvu inyereka ko uryamye kuri Karara ni uburyo uzudefandira video kandi ira video Karara ntabwo ari maneko yo gusohora ira video ni wowe wayifilimye ubizi niki amakuru twara yamenye wayifilimye abangita John nawe mu divorce asi divorce kari ngombwa urumva oya divorce kari ngombwa se mufite agahinda n'ama depression atuma byirangira mukivamo mukihorera kubandi divorce ntabwo kari ngombwa ari kuvuga John oya nagira mubahe mu mumenye neza kugira umenye ngo video yasohowe nani mutanze mu passes abafite amadokima mu yatanga uri kubyumva neza yarabyivu uretse yanongeyeho ngo oya ngende cyagusobanura impamvu uryamye kuri Karara iyo ni ya kabiri ya mbere ubwo ibaye siwe wayi filimi none se yasohoye ira video ubundi bivuga uzi wize multimedia uzi uburyo gufata video cyangwa amashusho video ubundi amashusho afatirwa mu ruhame yego ni ukuvuga ngo naba ni gihe wemerewe gufata video ni mu ruhame cyangwa se umuntu we yakweretse yaguhaye ikiganiro nkuko ndi kugufata gutya ureba muri kamera ibyo ntakibazo none ira video narababonye kubera gutwika kwanyu umuntu asigaye atsikira ngo reka mukihutisha kamera aho kubwira ngo impore yego ibyo nibyo uri gushimira Karara public figure uzi cyari cyo nzi kubizi kundusha yego ndabizi public figure how can we fit them how can we use their images their profile yego how can we do that no kuvuga ngo reka nzara abantu bibyamamare cyangwa abantu bazwi hari uburyo nyine niyo niyagiye kwihagarika na nibwo nshaka kubabwira rero kugira ngo urahita unisubiza ngaho ubabwire kireka ni butemera ko Sabe ari public figure ugura bo mugize underground nabiri abijeje nabiri abifaranga byose public figure hanyuma arazwe rwose twari kubigenza gute tubonye amashusho y'icyamamare ufite miliyoni n'ibihumbi 200 mukurikira mwari kuza ati yatsikiye aragwa aguye avahe nuko buretse hey. Nuko abantu bakora impanuka baba stari hari umushuti wanjye wakoze impanuka yego bamwita nde mutubwire ni icyamamare yego
ari bigenda bite nyuma y'uko nziranye n'ibyamamare yego yego cyane yakoze impanuka ehe nyuma agiye turabaramufasha yego rafata oh yakoze impanuka nahara kubera iki mutitaye simuvuga we reka mureke kuko mutitaye ko kuvuga ngo yaragiye yayikoreye igisenge yaragiye he habaye ikibi nibi none sabe atsiki hano sha hano uko hafi ya serikete uramugurukanye sinkunda sporo mfite amakuru y'umukinnyi wo muri ntago nibuka izina ariko umuhungu ari umujene twakoranye no umujene bitwa Yemen nibizi uriya twarakoranye muri uriya nawe afite ubwino we twarako ufite ubwino uriya twarakoranye rega abantu twagiye dusira uriya twarakoranye muri Arabie long time cyere cyane ibintu byinshi cyane ikintu cyabaye sinzi icyo giye najya yayamfasha gutangira kumva ku makuru y'imikino abantu babizi muri comment muze kubidushyiramo ninde mukinnyi wigeze gukorera impanuka hano mu rwego rwo kwirinda yuko itangazamakuru riha basanga muri kaka modoka kabo karinze umuhanda barakajugunya barigendera aho kugira ngo itangazamakuru riha basange bajugunya iyo modoka basohokamo barigendera itangazamakuru rizo rifirima imodoka gusa murungisa baguye hariya yarabyifuzaga ko itangazamakuru ribibona murungisa byeze none murungisa bara yaguse hasiga imyenda abandi basize imodoka yego sabe ariko hasiga imyenda impamvu atari kuhasiga imyenda imbaraga zarashize yabibasha ari kubicomoka kwigendera imbaraga ntizabimukunde ese kruga yibonye ira video wowe ntabwo ubona ko Sabari bwo yarakinjira ahubwo akinjira mu nza kikanga agahita garuka yajya gahe gusa akota nini mugakabye man ariko uru musaburina nawe ikusha hari yinjiraga nese se gusura ma okay reka tugende gake yarasuye nde inchuti iyi wino nde hari ya niwe Haze wacubije ko mubaye utuntu tworoshye ntibyoroshye ngo yego cyangwa oya kwande kwa sabese oya hari iyo uvuga yinjiraga kibeshya ni kwande ntabwo ari kwangwino ni kwande nyine cyo niba warakurikiye amakuru kuri umunyamakuru mbizi kugira ngo twe kujijisha abantu no nabonye dufite defo turi gutagatifuza ibintu noneho dufite mvugo ngo nundi yabikora yego yabikora ariko sibwo tureke niba nundi yabikora nundi until when Sosiyete nyarwanda irimo irarimbuka ku bintu twatagatifuje. Sosiyete nyarwanda benshi abadivorusa barababaye ingo zabaye divorce zarashize zarasenyutse kubera ko buri gihe habaye ibibazo nk'ibi hari abatinya kuvuga ngo batiteranya ngo batabona ko ari ibigoryi mwukaregeye ngo basigaye bamuhata ibibazo ngo ntabwo akabaye ngo usesengura ngo ku makariso n'amasuti y'abandi. Urumva ahantu bamugejeje kandi ni umuntu uri gutanga ibitekerezo by'uko sosiyete nyarwanda yagenda. Urugamba murangeho arabantu birwa ngo twari tukuzi ngo muri izi nkuru ngo nengwe ibintu ngo biri nani sense birimo abantu bari ngo amadivorce ari kwiyongera niba utabasha kwivuga reka abantu babasha gutanga ibitekerezo babikore ariko nta mugoro ugira ibyo bikurayo padri ko asezeranye abantu yararongoye subiza padri ko asezeranye abantu akigisha nibiki harya nibiki birabigisha mbere yuko abantu babana ni umubano yararongoye ndumvugiye kwigira umubikira kurusha papa ikaja ndumvugiye kwigira padri kurusha papa mwakemeye mukatura ku imana izabaho umugisha kare yezaho none se izi chano ziri gusibwa ehe urakoze sabrina izi chano rero ntabwo ari sabe hari ibyo mvuze yewe hari ibyo mvuze wowe nabagenzi bawe baba youtuber muri kuvuga ko ari sabe wawo uri gusibisha cyane umuntu arirwariye ari mvune urahubwo batera ama strike nabwo channel ziri gusibwa kubera sabe channel ziri gusibwa kubera ibyo bakoze kuri sabe yego nyine ariho ntangira nakubwiye ngo ese uko ahinduye thumbnail ahantu hose umugani una je nibayikureho bazayikureho ndi kuri ndabyuka mfonda urundi rubuga umuntu uri ufite akanya azagenda siba yugugo kumwe mu ninzi twari kumwe di akaba ni we yahamagaye ngo ahinduye thumbnail ni iki nta muntu wagwamagaye ngo bahinduye thumbnail umunsi oya kase ni ndi nawe umunyamakuru twari kumwe yeregamo biravanga urakubita thumbnail yanzu ukabona ibintu birugonganye ukaza ukabihindura ariko arereka nkwereke n'abantu niba byumve nzi neza ko saba afite abantu benshi bamukunda yego afite abantu benshi bamukunda bo baranidekaraye abasabe nibwo batangiye kwidekara sibyo ari kintu nangiye kubabwira kandi nzi ko nzakibabwira mu minsi iri imbere yego ari mu nzira zo gusaba imbabazi reka tugice urungi sabe sabe nimvuga ngo ariko bari abantu bafite amafaranga hari ibanga baturusha turamuvuga mu muvuge mu mutera mu yirira ibifaranga bya bose ari gabagabo bose bagira ijwi ariko kurime yabo ni amafaranga ni amafaranga akomeze yirongorera umugore we neza mu mahoro masa urishuwa none ko yavunitse akaguru se hari ikindi cyangiritse
mu mahoro masi ibintu bigende neza zose ntizikorana aha barakubeshesha irye akanwa kawe gakorana n'ururi ine gakorana ne yego ni inkokora yego arekasha ijisho ryawe wanga gutamera ijisho ryapfuye hari ibintu bitagira icyo nshaka kukubwira rero ni iki gikurikira kandi cyumve neza ikintu cyonyine gishoboka nagatekerezo kadakuraho ko nyirubwite wumva ibintu uyu mugabo murungi Sabe n'ukuri n'icyamamare n'ukuri arakunzwe ibintu yakoze uyu ari unyica imbere yabikora ari yajya gusambana dore kuri tutanazi niba yaravuye gusambana biravugwa ariko akaba ari n'izindi video none ngo bafite banze batinye kurekura none se mvuga ndutari hano okay rugamba naje rugamba najeyo ariko ubukene mfite nibwatuma njeyo ibyo bintu byose ntacyo byari bitwaye ariko iyi societe yari izi Sabe nk'inama nayibera imfura ntago mutegetse abantu bose ntago bari kumva impamvu Sabe ari we muntu wenyine utavuga ngo ndaca bugufi mbabwira ati naratamye mwinandenganye se Sabe arase mbabazi aca bugufi yakoze iki ashinjwa gusenya urugo rw'abandi ruhe guriya mugabo wangu ino ndebe yanagaragaranye nangu ino ndebe incuro imwe by'eshatu biravu birahari byarayevuzwe ibyo tunabice hejuru amakuru mpamo nuko ese ko muri kubitagatifuza ibi video niba bitikura hanze ibize y'imbere mu mumari mu mari naho ariko muri abagome ariko ari buryo muri abagome muri kwadimira abantu babifite mu matelefoni bake nayo Sabe nanje tufite pe nayizane Sabe nanchuti urunje ndidekara inchuti ufite menya ari kitayo nyine nge ndidekara ndu musabine none ariko riko mutema uratere mujinya abahungu nabonye bari umva te ngiye kubibira kabanga ntihagira umbazaho nagakuye abajene bafite zi video bari gushaka ahantu hatazwi cyane bazicisha akabariho zizasohoka ah nibutse hari amakuru nabonye kuri X yahoze ari Twitter babagira inama ati mwafunguye account itazwi iri anonymous eh mukanagaho video undi agahira rimwe yego wahagitekereza ariko urumugome nukuvuga ngo abajene ngiyewe mukanya nandi gukurura icyumvirizo bamaze kubona kura zitahanze libira fata kagozi ibakanyaga uri kumva neza ubu basigaye mu gataske kuvuga ngo ko n'umuri Sabe uyu urebye neza ubona ko bashatse kumuca mu mizirwa hagati bitewe n'ibintu bamushinja ibyo kubuza abatumirwa byo kugira bla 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 n'ibyo byose noneho bari gushaka ngo niye twamurindi muriri cyane aho ibyo birahari sinatinye kuvuga Kalisa John ni Kejon yego ameni ari umuntu wamureze ngo yarafite cyane ngo Sabe yarafite cyane irwanya leta irwanya leta ngo yashyiraga ibintu by'ibimwe by'ibipinga nyine yego y'urwanda ibyo subukana subukana muri ibyo bintu byose so ibyo byose rero ni ibikumbisha yego Sabe ariko haracyari amahirwe n'umugabo wakoze ibyiza byinshi ibihesha ariko ibyo ntabigendereho yatabarije umugabo witwa harya ninde ariko nawe ngo yari prank urya mugabo urwaye kanimba ibifaranga bararindimura baramuvura ntiyakize natabarije ndimba ati gufunga atabarije ndimba ati wamutwara imageragere ntabwo uvize neza yatabarije ndimba ati gufunga yahururije ndimba ati gufungwa barengera umwana w'umugore bita umukobwa w'umugore bita Frida Yusuf akora mugabo ni numu feminist Frida Yusuf baramurengera aha mugabo ni numu feminist ndi mugabo gatabo ndi mugabo sha agafungwa kandi aho mwaga uyu ndarinzaho twatse ehe no mu feminist nubundi gender sensitive nabonye umubyeyi witwa Shari mama Sharirene ayo je imana igiba umugisha kabisa ubundi Sabe arewe ruzuko nemera imana yego imana irarenze mwana wanje wize wabarishyize utayemera imana irarenze ibintu tuba turi kwikura ukaza kugira umu pasterine ibyo mama Sharirene arafite amafaranga yakuguriye iki se mwana wa kubera ba akosha hakubona naba wowe ariko buri yafite yugenda n'umuntu ufite amafaranga nawe urayagira mwiye kugendana n'abantu yemera n'igisambo bigisambo aho bigisambo yugenda n'imbwa bimuka yugenda n'umuntu ufite amafaranga ntabwo yagira ubimuka definitely no kwintu bya yagaze bgana arenga usubiza ikintu kimwe rero izisaga muri kubona ziguruka ibirimo ni ibintu bikorwa n'abandi bantu ibirimo nibyo dukora ariko hakaba mwihero kuko tutaragara kuri kamera turi gukora ibyo bintu ariko turabikora mucinyuma abagore banyu murasambana munywa matabi musambana n'abantu barenze umwe muranagambana muranarugana ariko kamera bizaba uburozi bwa burimo
Hari njye mpura namwe sha mugiye mumbeshye natanga cyumbagira. Nibutse sha. Nuko nsengeye. Nibutse nshuti yanjye baroze kubona amapusi. Yo Nessa, yo. Bamuzizi kishasha. Hitise yahe. Ahuze Nessa buri amuye. Kwa mama rase. Bamwe kira. Bamwe Nessa. Ubwo bizibitikira. Ahuze wabibwira. Ubwiza bwa wewe wamuruzi bikize kusuwe ni wamuruzi turarogana nicyo nakubwiraga are asuburuza yaraho butaba ariko kuba kamera zitera abatamaza niyo mpamvu Sabe na bagaragaye muri ari bo bitwa abanyacyaha ariko nashaka kwibwirira Sabe kubifaranga bya byinshi nkumujeje ta faranga naza abwira abantu ati naraguye nkuko namwe mugo nuko kamera zitera abafata murayo uriya video wise ukayisobanura gute hanyuma amaherezo araba yahe izi video nizikomeza gucishwa mu mweyo izamuvuzo zigahura n'ibibazo nukuri reka ne kuvuga imana twe kwizana muri bibazo ariko nukuri kwa nyako kwambaye busa Sabe yamaze kuvumbura yuko amafaranga atagura byose agura byinshi ariko shamfite ubwoba bose ubashoye mu gitanda abahungu barayinaga wa mugabo w'ubukana nababonanye hariya uretse ko bari mu buhanga bwabo bari kubalansinga ni ndacaribu ntinyica kirejo mu ijambo rimwe mwabantu mudukurikiye mwe rero urukundo ntacyo rutwaye nidutangira kwakira kwikiremwa muntu dukosa duhemuka duhemukirana n'abatugiriye neza tukabahemukira ibiri buze kutwumvisha yuko ibintu byose turi kubona nta surprise irimo nta n'igitangaza kirimo ariko twiganira ku musozo are musozo w'iki yewe reka yeruga none se mbaz ndemba nako uru mu big energy ushingiye mama yange singisi nicaye mu rugo sinakabaye nigira mu gisope nkajya niba nishyurwa uru mu big energy cyaka nikiri kunyicaranga jibu singiba nyimvuye kwizana aka kanya oyu uri mu big energy none se eh amaherezo mm ese ubundi ko ngwino ndebe na ba Karara bari inshutisha magara na Uganda ngwino ndebe yahuriyeho na Karara Karara ngo yari kumwe n'umugabo we bagiye mu bukwe bwa mukuru w'umugabo we noneho ngaramubaza ngo ese ngo waje Uganda gutatura amenye ngenzana n'umugabo wanje ubwo ngwino ndebe yaragiye pike yake ngwino ndebe na Karara ni inshuti za kadasoba ariko buriya ntabwo ibiboro ujye ubyitondera rugamba yago na Sabe Sabe chita bari inshuti please hanyuma bari inshuti nyuma hazamo ibi bintu by'abagore ni ukuvuga ngo rero iki witonda yuvuga nta mwanzu uhoraho muri showbiz nta n'inshuti ihoraho genda gake ngwino ndebe na Karara ntabwo bari inshuti cyane video bayi guce bakoranaga ama video baracezanaga ufite video bacheze ako abagore ni nabeza ariko turenganya abagabo mwana ari uretse ubukene bwawe abagore bowe ni wabaterita hamwagiye mwemera mva muri ibyo reka nkubwire yago chita Sabe ntibafite agafoto yego na video bari kumwe ari gukora ikiganiro fite naka video ka Kay John nkakwereke se ka Kay John nanuza agafoto na ya Sabe bambaye bira bikweto bya kera twitwa sneakers bya bikweto byabaga bigira hejo itonde guhengamira ku ruhande rumwe rugamba utazikururira abanzu utazi abantu bari muri prank iyo nama nakugira yewe we muga pranking ibintu nk'ibi ntabwo uzi umuntu waje arira kwa Gerard Mbabazi nawe wakoze prank Gerard nawe yakoze prank erega sha iyi mihanda nawe itanyerera wa mugore w'ikizungereza bukeye tumubona n'umugabo wati twabeshyaga ngiye ubwanjye nari kumwe na Bahati Makacha amukoresha ikiganiro bati yari yatangije ikiganiro kitwa ngo how women deserve to be loved kuri ya hoteli ya Makema cyari idahinda abantu ngireka Makema gira hoteli ni yacu cyane yabajene kabisa nta muntu utisanga turi gukorera ikiganiro aho ngaho ndamubaza nti se mbwiza ukuri wore wakoze divorce ngo n'ukuri narayikoze uza abantu bamuremeye ariko nk'umu diaspora hari ya mugore ibiceri bazi ko yakoze divorce abantu baramuryo yagutanya uruhinja yo mana we yo wakira gasukari yo wakira mata akira igikoma fata ubukode bw'amezi atatu wakinwe fata ubukode bw'amezi atatu yo mwagaye umugabo yakobabaje tuyibabaze kumbe uri gufata ibiciro mu diaspora guhaye umugabo ajya kubigutoma umugabo akajya kubigutomera mukabisinda mu mwata mukigira kurongorana amahoro agakomeza ibyo ngibyo se senguye ibyo utangiye kutwangisha diaspora zijya zidufasha shane niba shaka bazabanga se mugane ka abanyamakuru bose baguriwe modoka wowe ntagahubwo ndi ikigoryi naye
rwose ndi kiwerewere kabisa kandi ari kugenda wa modoka na no mu diaspora y'unyandike ndi kimara buraho ngo zayigurira mujye mundeba gusa ariko kuzaza kubabwira ngo rugamba harabona wari umutipe uherutse gukora inkuru ngo bamusoye bandi banyamakuru baraho ngaho babihera amafaranga uraho mu big energy dore nk'uyu umuntu ari Gemana aranyandikiye anyoreje amafoto ya Kabenze ko muri Gemana aba nibongira sibyo yego habe na ka piripiri nese nkunda kubeshya singi foto singi inuza umuruzi wajya mu gisope cyo muri Mirikorine kiba mu kwa nzajya nigira ngira ugamba ko nari kimugaso ngo kiba kuhambira bari cya gospel icya mbere kintu cyananiriye cyananiriye ngiwe n'ukurongorwa n'ukurongorwa nicyo cyananiye nago ngira afa kurongorwa ari bagenzi bawe barongwe babasubira mbabarira nabo nze dukomeze nta kindi kibazo hari uzi se hari uzi ngo umuduwe none se mbabarunyereke karara ni inshuti yawe oya asimane ni inshuti karara akora muri kenkayori ntabwo muziranye amakuru nanjye nyumva gutyo ngo yafunze kenkayori urakabya mane yawe ariko sari wereka nkubaze iyi Google niba kenkayori yarungukaga amadorari 400 akaba ari kunguka 800 ninde wo kuguma muri kenkayori yirwa yitera ivu isimo kotera amadepression y'abantu rega oya yaje kubacishamo umweye uriya mugore cyakoze ne nakasa ibintu bya karara eh mushuti wawe uzu buryo biri kumwangisha abantu ubu ari inshuti yaza kugusura ukemera aza telefone bitelefone nkabi eh konsulani wanje eh karara nakemera yashe ta wose yaza ati ubu kangumbwire buri ya hari abantu ni inshuti za karara zigiye kuzazivuga ati ha ha mana we yarafuta ite bo mana we ariko rero kambere kibintu muri kwiteranya iriya video nubwo washatse kunshinja ko ndi inshuti ye sindi n'umwanzi uretse ko nari inshuti ye kuko karara ntituziranye nikimenyimenye ejo naramuhamagaye ngo mubaze video ye yasibwe arambaza ngo uri mu kiganiro ndamubwira nti kara ngiye sindi wa muntu ugufatirana kuri kamera nyibwira niba twaganira ukatubwira uko video yayo yasibwe ngo nanjye ngo nta n'ikiganiro ndabikoraho ngo ndacyari uko bimeze yagikozeho icyo gihe video sindi nayitamba ishusho soundi sindi nayitambukije urumva ko na byinshi hagati yanjye nawe mu ijambo rimwe rero karara ashobora kuba yaranatunguwe atarazi ko YouTube cyangwa Google ihemba rye za rwaserera yirirwagamwo wa dekarara ya avoidinga tax avoidance na evasion n'ibindi nk'ibyo abona ubuhanga buri kumugora abona Google yuje ukivugira umuntu nabi cyangwa neza kugwira kwishyura akuse mutekereza ku hazaza hanyu nko mu myaka 15 ubuzima bugoye bwa kakanya nta muntu gitekereza future kuko benshi nibambara nange kuvuga ngo nibambara ubukeye benshi nibabuke kabiri kandi cyambara ubukeye cyari kurakara ari gishuti cyanjye cyo reka nego uhita mvuga irindi zina batakimenye cyapundi so urumva mani abantu benshi ntibashaka kureba ngo within 10 years ago nta ushaka kureba image yaho hantu rugamba mu wenda ejo bundi nzarongora njyari umwana ukenere kwiga n'ibiki sinshaka kumenya ngo mu myaka 15 niyihe sura nkeneye hari tunabonye kutumanajinga bigoye cyo twakita nk'ubuzima nawe deze ubuzima buragoye reba ubukode bw'inzu z'i Kigali wa muhungu we noneho aba bagabo tuba twaravutse ku bapapa bataduteganyirije ibirenze ni ibibazo hari agafoto njyamona ngo dore so ahantu yari ari guceza mu gihe abandi bari gufata ibibanza za Nyarugenge dore so yari ari guceza za Kampala kariya ka video mpita numva dadi bari kuvugara hari nka kazuminga bati nyamara uyu ni papa uyu si papa kubo bantu bagiye bafata era za muhima hose za kinamba byashobora ko yarema yicezereza kwirebera hafashwe vuye musaza yari ari hehe rero ntago ari gacimu bro ndakubwiza ukuri twebwe ukuntu tubaye muri generation yacu iyo wiririye ukanywa abahungu mwakibonera n'umugore ibyejo ntibikureba ferikiriya biterwa n'iki bo hari ikintu kigoye ejo hari n'umupapa twari turi kubiganiraho ambwira ati leta y'u Rwanda buriya nuko wenda itaza ngo irire ariko ifite ikibazo cy'urubyiruko rwinshi noneho turi unemployed ni ibintu bigaragara sibyo ubushomeri wize finance none waje kuri YouTube yego bachelor degree in finance mfite n'amanota meza by the way ariko I remember kaminuza y'u Rwanda sha kaminuza y'u Rwanda kaminuza y'inzo zizabenshi yego naritsindiye njye wuretirandire wunyirimo ni dende ni wowe turi mu rutu mu bari muna bacu bati none nishyura iki ibyo tubice hejuru
nashakaga kukwereka uburyo urubyiruko hari ibintu byinshi ruri gukora mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo. Rimwe na rimwe bakagonga n'amategeko, rimwe na rimwe bagakora byinshi turi gukorera ku mbuga ntabwo ari byo, ntabwo biri mu byifuzo byacu, biri mu cyo nakita nka pressure ubuzima badusunikiramo. Uyu mwa aba bana b'abakobwa mubona baza ku mbuga bagakanda amabere bakigira bate bakikora ibintu byose, abo ntagarukamwe bitwa ba DJ Sony ejo nabonye video ye noneho we yaranikurakuraga mbona yigira cyane mbona ibintu byose ngaho ura ntabwo ari we ushatse kumbekanisha iki se DJ Dusoni asinamuhaga kazi ndamuyobewe muri Monaco ubwo ushuti bwawe rero nicyo giye kugenderaho wumve ko ibyo bihagije oya ntabwo ari we utwambike film DJ Sony niba atari ubwo naribeshye ni mu ndenganye kureba nabi singe wa mbere waburebye nabi atandi guhaka nibyonze none se ari ntituri abanyarwanda twese uriya mwana w'umukobwa yishimiye kugaragara kuri ya kurubuga tube honete uwamuha andi mahitamo atarariye urambwira ko biriya bintu yabikora aje ukamwikubitira akamodoka ke keza uri umugabo wamukunze utamwaka igitsina utamwaka imibonano ukamubwira ati DJ Sony nkunda uko DJ nkunda icyo gikara cyawe kiri nacyo iyo melanine ndayikunze fata kano kavatiri ukagendamo nta kindi gushakaho ugira ngo Sony yakifata ziriya video. Uyu mwana w'umukobwa witwa Jack bikoze ibi ngibi ntiyakuyemo umugabo mwiza uriya mugabo yamukuye ku mbuga hanyuma abakobwa bose nibabona hariya wakikora biriya se ukabona abagabo bari buze gukora iki nono barajya baza bahakinira n'amaprom mu ijambo rimwe Jack kano kanya umubajije ngo ibintu wabisubiramo yakubwiye ati mbabarira nanjye namaraga ko nakoraga amashyano ariko azi icyo amaze gusaruramo. Ni hahandi ubajije umugabo wakebwe akibuka uburibwe byamuteye ati turagusubizaho bwa kabiri ako gatekamo mukomeza oya akuyemo iki Jack? Jack ni wabonye ko afite umugabo ze umufiyanse mwiza afite umugabo se ni achievement ariko aresha ariko nta bashiki bafite sha ndabafite hanyuma yo mujye muganira yego ubwo niba batihagazeho ku buryo buri finance ibyo muganira wibizana hano niba bihagazeho gushaka umugabo na achievement cyangwa ni destiny y'umuntu gushaka umugabo abagore benshi tureke nabo mu Rwanda igitsina gore majorities bakubwira ko ari achievement none pretse none ho ku muntu wari wibereyeho atazi ngo ejo buzacya cyangwa ibyejo abiharira bejo ukubwira ngo ngiyewe kugira ngo bigende gutya wandasa ukubwira ngo ngiyewe ndindayiva kuwambere ukubwira ngo ngiyewe igishoro cyanjye ni hagati ABCD uwo muntu yabura umuntu umubwira ati reka ibyo byose none ngiye kubana nawe uziraherezo nkwiteho babagabo bagukoreraga ibi basimburanaga ku mubiri wawe nge ngiye kubikora nta kindi kiguzi ari urukundo ninde mugore utakifuza iyo sugo ndabyita gute ninde mugore utakifuza uko kurokorwa abaho uyu mwana uri arimatimba ahagaze ategereje umugabo batazi iranyuza kumutwara haje umugabo akamubwira ati birashoboka ngiye nkujyane ibihumbi bitanu bagukubitira nijoro bagufatira ibyuma ku mubiri ngiye kujya nguha 50,000 ugura imiti ushaka utaha uryame abagore benshi bavuga tuburaya turabareka karande ni nke karande ni ubukene abantu babatwa na karande nibo bake kuruta iyo kuruta abandi babona ibyo bakeneye bakava mu manyana nk'iyo ngiyo yose twagira ngo wagiriye Jack gushaka umugabo oya oya ndumva warasimbuye manager we witwa Binovio oya mana bibereza aracyahari aracyari manager we ndamuzi cyane ni umushuti wanjye yagorana ariko ikintu nshaka kukwibwirira for now ibi bintu muri kubona abajene aba bana bifotoza bagapostinga amabuno amabere aba bahungu birirwa bigize gutya bari kureba abakobwa nyamirambo barahari sha ari ubuhungu birirwa yigize atya yirirwa yigize atya ari kureba ko abantu bakobwa bagiye muri Australia bamaze imyaka 8 bakorera amafaranga aca inbox akamwandikira wanyumvishe neza ibeshye uvugishe uriya muhungu irirwa witunaritse ariya muri gym gutya ibeshye umuvugishe na checking financial stability yawasange uhembwa ibihumbi 200 cyangwa ijana ntacyo muvugana natombora akabona kaka nimero ni plus 1 arakwandikira agatangira no kugwa amafiteho nasanga ari plus 1 nasanga ari plus ubundi ari plus 1 aragukunda akabikora nk'akazi aragukunda ukagira ngo niwe wambere agiye kwigiraho gukunda kubera iki nicyo gishoro yabonye afite bivuze iki kumenye banga bikumariye bivuze iki mwabagore muzasara ahubwo uyu muhungu yaje yananiwe kwikorera imifuka nka rugamba yananiwe kuza ngo avuga sarare ni iki niki gasesengure ariko ntabwo ubwenge bwose bubemera gusesengura bisaba IQ cyakora biragoye bisaba noneho ukamugwaho ukumvuguye ukamugwaho kandi afata uwahuye nawe bwa mbere kuko bavuga ati ni amahirwe aje rimwe uramurongora umujyane Canada
nagira zibonera umwana w'inzozi ze kuko ntago wa mugore urutse utwo dufaranga ufite ntabwo ari wowe mugore w'inzozi ze uri umugore yakubonyemwo mu nzozi ze yatangiye kubona ibisubizo by'ibibazo bye ariko ntago yabonye umugore w'inzozi ze mutandukanye ibyo bintu kubona mu nzozi ibisubizo warufite by'ibibazo no kubona umugore w'inzozi zawe araza umurongore umushakire vize umujyane Canada nagira azabona umugore w'inzozi ze uzabona mwiretse n'umurongo w'ubuzima azatangiye gakecura sanga umwana bahuje imyaka urabarabuye ndabarabuye mu diaspora urara yewe musinga mwana buri ndi ninagondwa nge ntago waza kundongoza ibicara ariko ngukubita urugero se mukwere nundakaza ndakwereka message roganya rugenge yakikenewe amafaranga kandi ubunakura akazu kayinyereka mukundi byipfishije kandi buriya na bo nawe nkomere nawe nkomerekeje wenda nama harabari bunchinje ngo namahirwe nawe wabuze ntacyo uvuga ukushaka ariko mu ijambo rimwe ale ibi bintu byinshi turi gukora ku mbuga ntabwo ari byo twifuza ntabwo ari byo twexpect ntabwo ari byo twateganyaga ko tuzakora aba bagore baza kuvuga uko amajoro yuko yagenze sibyo bifuzaga aba bagore bari kuza guhimba pranka za madivorce mu bwonko bwabo no mu bitekerezo n'ahazaza ntabwo ari byo bari bafite mu ndoto ukoreshwa ubuzima hari abantu benshi badafite akanya n'imbaraga zo guhangana n'ubuzima bugoye bikarangira bisanzeho batigeze bifuza wanyumvishije niba turi kubona ko ngwino ndebe mwamushinje kenshi ko yakuye imata yaguriwe n'umugabo iciriritse akambara umuringa uhenze yaguriwe na Brogisabe buretse biravugwa bivugwa iki bikomozwaho no mu kiganiro ushaka ikiganiro ngwino ndebe yakoze ari kumwe n'umugabo we sabaka mubazaho imetiri niba yaravuze ngo yarayitaye sababwira umugabo we ko azamurangira bazamugurira impeta nziza wanyumvishe subiramo sabe ko ari ariko sishaho uri kuna mu gatego nawe sabe yivugiye ko ndebe yaguriwe impeta na sabe nakubwiye ibivugwa afite arayijuguye aho sinje kubihamya ngicyo ndi guhamya ni ikiganiro nabonye umugabo wangu ino ndebe ari kumwe n'umugore we mu kiganiro kwa Murungi Sabe imeta itagaragaye mu rutoki musaki ngicyo kiganiro murakibona sabe ubwe niwe wibarije ngo ino ndebe ngo imetiri niba avuga ko yaguye mu mazi research finger like that asa nubwira umugabo we ko azamurangiraho yagura imeta nziza agomba kuzambika umugore we ibyo bihurira he no kubiciriritsa iyo meta yarafite oya nabikomoza ariko biri mu kiganiro nabyo bikomoza ureka tunareka kubiciriritse cyangwa uhenze sha simbona njye usanga nicaranye n'umugore wanje mu bukaka n'ubushongore na murongo yabandi bose mukanuye namuguri isaha noneho nguze mu kiganiro mubwire ngo ariko iyo saha ko zitabera abagore zitagezwe muri no minsi waretse nka zakurangira uzakurisanzize kumugurira wowe upinze ibyo nakoreye umugore wanje uri no kumwereka ko atari njye mahitamo y'umugabo yakabakeneye mujye mwemera kugenda wiyerekana uburyo uri umubigi rwose ariko murashaka twe kuvuga noneho murashaka ngo kujya mutambona ko ndi umubigi energy mvuga iki koko ari igitiyo nibwo mwishima aho kanu karakomeye gupinga impeta y'umuntu yiguriye ariko se ubwo ndababeshya nirinda kuvuga ibyo ntasubiramo kereka ikiganiro cyo mu gitondo bagisibye uzanumva uriya mugabo wangu ino ndebe ashimira kitana sabe ati muri imfura abagore ibintu mwabakoreye iriya video nyibonye ntamarira kandi sindarongora ubukene bwawe tubuzire ariko ushaka ubukene bwacu hari igihe abantu bazajya babakanda ingoto mwitwaje ubukire umuntu akagukanda ingoto ibiceri byawe ukagenda utabihekenye wamugiriye nabi yitwaje ibiceri aho kantu ko kambabaje mana bro video iriho ni video nk'ebyiri umugabo ari kubashimira ati ibintu mwakoreye aba bagore yewe we akanda ati sabe na kita kuko bazamuye cano za Joe Twins sibazamuye ariko ni n'umukameraman ariko ni nabo gushimirwa nta nuza umushuti wawe shema ubu ni uri kujya ejo nabonaga bari kumuha za nuza ngo ajye kugura ngo amateste y'inda amake shema umushuti wawe mubwira nashobora kuzatera indi mburagihe test amurayi ngwiki aba narahamagara shema se bazakubwira ati ndikwihagana umwana mu minsi iri imbere ubyita ibintu biri aho ngaho ngo shema umushuti wanjye byagenze shema umushuti wanjye kameramani wasabye umuganirize numva sinabonye uriya mukuru wangu ndetse buriya ni mukuru we turamwitaga kuri uru gatoya video iheruka bari bari kumbwira ati genda tugurire test grossesse akajirajira yari mu mandazi ariko se sha ibintu mvuga kugira nkwereka ko ntabwo bamba mfite mba ndishobora ko rawo nabibonye kabisubira amungwe ntabwo ndi ikigoryi niyo wakimbonamwo mba numva ntari cyo
Nyimpamvu ibi bintu biri ku mbuga. Mwe muri kuvuga ngo byacitse, byacikiye kuri kamera, ariko hari ibindi byacitse kurenza ibyo muri kubona biri hirya y'amakamera. Aka kanya twice hari ibigabo biri kureba biri hejuru y'abagore babandi, biri kutureba aka kanya. Uranyumvise neza? Aka kanya twicaye. Hari umusore uri kumwe n'umugore n'umukobwa utujije imyaka muri gito, ariko umubwira uko bakura minde. Kandi ari gukora ibishoboka byose ngo ibyo bintu bitazamenyekana. Aka kanya hari umuntu uri rubavu wagiye gusamanyiriza umuntu utari uwe. Akoshaba wabyegereje umutima wagira ngo bagutwaye umushere. Muraje mu kire mu yindi ndorerwamo. Ndababeshye. Hari n'umuntu nciye apeti. Yikize. Urebye akabati iki gitindi kiko kitumye twitekerezaho. Dear friend, ibi byose turi kwita ibyaha nabyacitse. Harimo akantu ka mbere kuko biri kugaragara ku bantu bari public figure. Influencer nyine bari bazwi na rubanda runini, ariko babajeje itafaranga bacururiza Nyabugogo, bacururiza mu mujyi, bacururiza za Kimironko, ibintu barimo hirya no hino. Ubwabyo n'indi image. Ibyo byose ntabwo ari bo bonyine n'abanyamakuru bamwe na bamwe, wenda na Rugamba ninze imyaka kamera hari umushyitsi ugiye kuza. Iyi si yacu, hari isi ya off camera, hari n'isi ya on camera. Isi ya on camera rero niyo yabagoye kuyihuza n'ibyo mwabonye byari biri muri off camera bikarangira nabyo bije on camera. Hari uko mwari muzi sabi. Sobanura mu Kinyarwanda cyumvikana. Iyi si muzi ho Rugamba kuri kamera. Uko kuntu muzi Rugamba nza kubahuriza ibintu. Ndababwiza ukuri ko hari undi Rugamba w'inyuma ya kamera. Ariyo mpamvu mwabonye na sabi w'inyuma ya kamera. Ariko bikarangiraje n'imbere ya kamera. Kuri ka kamera tagoze sha katanabona. Kamake makiri kandi ndeka muri make make. Kaba gahunyiriza gahunyiriza. Harimo za flu amafru. Nuko nta usubiza ibihe inyuma nyine. Amakuru se yuko agiye kuva mu gihugu akigendera. Yura yafite. Ya nagenda. Sabe afite. Canada muhoje na nize iki? Cyangwa azabura. Ah, kose ubona reka gutura mu Rwanda, ajye gutura muri Canada. Mu Rwanda? Tuvize. Barahabuze. Neza. Ngiye kubabwira ibintu nk'imfura. Mfite ibiceri. Ubu ntabifite nanjye nakifuza kujya kubishaka. Kuko ari ngo biraboneka cyane. Ahubwo babanyorohereza mu meri mu mukuntu biraboneka. Nge hariya niba Canada nagiye mu kwezi nkajya nkorera miliyoni enye. Nyine ya kayetaje nanjye hano sha. Nyine ya kayetaje Kibagabaga cyangwa hano haruguru kwirebera. Wanyumvishe? Simbizi sinzi uko bigenda. Ariko mfite ibiceri nk'ibyo saba afite. N'uru Rwanda ruryoshye wa mugabo wisha ikoze mu mugisha mwana wanjye. Ikoze Remera kano kanyu rebe. N'uru Rwanda ruryoshye ibihumbi biriya bifaranga nabihekenyera Kigali umwana wanjye wenda niba nshaka kwa minuza akajya Harvard cyangwa akajya hehe za Kentucky akajya akigirayo cyangwa China akajya fata indege sha nkajya kumwakira I Kanombe hari amafaranga nagira kigiye ku buryo no kumbwira ngo urama amaviza ya hehe niyo wambwira ngo ndaje gutura muri White House hari ibiceri wamara mu Rwanda sinzongera nuko akajisho kajya kareba imahanga ari gutembera gusa iki uru Rwanda bro muri Amerika bari kurasana barasira abantu mu ma supermarket nayi uzumve ko mu Rwanda ibyo bintu bibaho cyakora mu Rwanda uzumva umugabo kubisa ishoko umugore we aba nabantu babiri ntago nese urumva byose atari urupfu ahubwo uko bapfuye bitandukanye ibyabo birabareba ariko uriya muntu uzakarasa abantu 9 arashe nabo bataziranye uriya muntu kubita ishoko umugore we cyangwa umugabo we cyangwa akamutera ipasi nibyo batumvikanye ibyo biba bireba n'ibya bintu byabananiye mwagiye murongorwa bimwe handi mugiye muzi ko mushanze iminani mugezeho murayibura mwihangane rero ninza ari bikuvugisha oya mwana wanjye bakwa ga phantom ndakubwiza ukuri nawe ukeneye diaspora oy diaspora mwandikire Rugamba n'umwana mwiza ariko si ba ubundi sinakubonye mu modoka nzabona yiguriye never reka mabwire wa diaspora kano nabumviseho niba ariko muzi kunyandikira ngo mfite akantu ko gucunaguza abantu bo mwarongo yaba bahungu mu mwitwaza ibiceri mukabatwara hari umu diaspora nzi aba muri entertainment ni cyamama oya yewe rero hari umu type nzi hano mu Rwanda ni nk'inshuti yanjye ni cyamama pe uzi kimubaho sambiri zanijo abari gukoropa abarege agomba guhamagara umugore video ibyo rero ako gatunambwe niko kananiye cyarahantu kuri romantike nyine ubwo amenya ari bo mpamvu ndi igicucu nabiriya byo vuga ngo wampaye ngo visa ngo naje Canada ngusanzeyo ngo njye mbyuka mbere yawe ngo njye gufura amakariso
sibyo mubikora he indangagaciro fita fita ama video y'umugore uri kugira ngo akicucu we akamutuka ku kiti cy'ibyo ngo nagukuye mu Rwanda nguri ntawo nikora ah aremba barira mbiswa nigendere ruga wiwi ndagushimira akoze cyane ubu twakomerekeje ni ihangana ndabashimira ihangana ariko niyo reality ibiri ku mihanda dukandika ibyimba kizameneka dukire